Bugesera Football Club igira gutya yambika ubusa ikipe arakwa akarizakira arekusha kona degatembeze byenjwe aho kuramo ramazani ari twakoraga no gukimuhurura kubera gusana imirimo yo gusana atasiyo degatembeze sho aho kuramo ari ya byenjwe bawutanze nanone aragucenga ariya ni bugingo wa kimu ahindura pa penalty ariya penalty ikipe ya Rayon Sports baravuga ati umupira wakoze ariya baravuga ati umupira wakoze Ramadan cyane ikosa rikozwe na Ramadan ni nimero gatatu ni Ramadan uko si Ramadan se Ramadan uko se yaramucenze ya Kim yinjiye ahindi umupira aranyerera umupira arawukora cyane birasaba yuko yaba yabonye ukundi na siri nibo maze ibisi bibona itegeko rishya yuko umuce arayishyiramo nzinga arayishyiramo nzinga Christian Rufungusho go Rufungo atereka mu penalty area gitsinzwe ya score kimwe ya score kimwe cyo gusora busa umunota wa 15 wadi kimwe cya ya score ku busa bw'ikipe cyo penalty cyane cyo cyane busa twa Christian Nzinga Rufungo nimero 11 penalty itera neza cyane uwitwa Kayola Manuel ajya ibumoso Nzinga atera iburyo cyane abayovu barakonja birabacanga ariko n'undi Rayon Sports birabarusha muri minota cyane yawute ninde nsemare ma blech of baravuga ati dukine ntacyo abaye bawutanze bashakisha Ramadan atomeka pasi ariko yari yarariye n'ubundi yari yarayemo Kanavaro Jera Joaquim baratega biranga ni mubi cyane Joaquim aratinda Joisho awuterekeze Joaquim Otera mu kinyi twitoza ni ikibazo rero buriya arawutakaza Faraduwari bamukorera ikosa ni kufura ikarita umuntu ushobora guhogera kuko tata Mariko byenjwe forest of nziza barawutakaza barasanze ariya Lurisa akoze ibiki Lurisa arasanze iyi ari penaliti ndabemera defanse udashaka gufinyora reka turembere zamu hindura pa byenjwe Brian aratinda ariya Tamara ahita awufata neza ariya Faraduwari acomeka pase reka ture Brian acomeka pase Tamara ukura Maria piano Mariko cyo cyane ariko umupira wahita awufata neza ariya kumwara kwe sida ariko arashida azi gukina arashida azi umupira mwiza cyane ojera cyane kapa yarariye cyo yari yarariye jiste ashaka kuza buriya ofsayidi ni ikosa risaba ngo urumva ube waribonye neza yayiteka risa rashidi meza mariko abona ari buze kubona bahinde bashakisha Joaquim Otera imbere ze bati watwaje akaboko namubonye yawutwaje akaboko Ojera yawutwaje akaboko namubonye nanjye namubonye Ojera ni ikibazo yawutwaje akaboko Ojera awuteza gutya agashyira akaboko arawuvuga ngo we abonye ko abakinnyi babaye babiri abacengesha akaboko ahita ashyira amaribere n'akaboko Joaquim Otera abanyarwanda ntabwo buriya barimo baravuga ko ari igitego kandi batabonye ikosa
Kwati muzimu narabibye. Ogera utwaje namwibonye neza. Ya nakarambuye bari kinidu. Yego, ya utwaje akaboko wikene yakoze. Ariko furaje kwitera. Abana mu Felicien ndetse na Brian. Ni matata ninde. Oya Brian abakoze koza. Ni Felicien. Deka turebe ariko niko. Akuye mu matata cyane. Bate ya kufrimbele za mariko kurama na none isho tuwati ni offside ya liyara ya maria Juma bati wali wala emo Monsu wa jisema achenzi isa mjingu wa kimu Jenjwe bara uchina chofu stora shate shande Mugungi bele za mariko Araso kene za tamare Ara utaka za mucho didien Deka ture mugungara guwe kari ya Bamo tere kasi Musibati na chabaye. Musengo avuga gatibanko rikosa ariko musifuze hano ati na chabaye. Cyane. Eh Karisa yasa girugoba kuno rugozera kosa. Ahisere umusifuza kuvuga amahirwe abona niyo sifu. Ojuma kwande kwa ndekwe Felix. Ya utanza gatinchuga. Ara uchome kamgata. Ashatisha nzinga. Nzinga utanza bereza kwa Eseno. Isho. Sinyo neza cyane. Azatsi ni gitego rya rwitwa Museseno. Wanyina lewa nana mwenye zamu Teresie au kuramu Aba fana babu gati Vashire mwa prensa rudasingwa Shachisha mga damu Nanzinga rufumbu aindu mpimbeza Ya ufashari ya na maboko Musa eseno Ya naniwe Musa eseno kujua maboko Kwa bijenjwe arza chachuma Aindu apa Sariko Shoo Faduwaru mpira utelekanzaria Ya utanze tamare Asha chisha mga damu Deka turebe Eidi mga damu Omopira musigaria Ye, imbaraga za mwanyenye ya Chani Imbaraga za mwanyenye Ye, uchina hachikari Aase Ugaru kwa kwa ndekwe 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 Shoo Nzinga Ruvumbu bashkwana shkwana arawuteye umupira agenda ugera kwizamu umunyezamu nacyo nari kubona ahanze ya super reparation hanze kure cyane umupira ugawe na Didier defense yongi ugarura usanga Christian Nzinga ahagaze neza akoti shot rikomeye cyane Rayon Sports ibwira Kiyovu Sports ati burya siruno Abahungu bacu barimo babura na sinzi ni wamba kuri sikata mundu ariyo Yanze reka turebe kuko bari Sinzi icyo barimo baburana ni igitego giteguye umupira witwa Ndekwe yakuruye arakurura awuhereza Nzinga Nzinga utarata wagaritse Ruvumu itago by'umukobwa mane Ruvumu Christian ntabwo nzi ikintu abayobozi baba barimo baburana kuko ni Katamanda banayimuhaye mutoza ni igitego sinzi icyo umutsivuzi Icyaba kinyoshoka kwabuga wenda ko bitagize ariko ni igitego yo kwa resista Ariza cha mugatam barautakaza Deka tremende ko fereko ariko ubwo gerageza gukina neza Ndwara ufata neza ariya
neza ariko ntabwo ari mubi cyane ntabwo ari mubi nkurikije performance ye nubwo yatsinzwe bibiri cyane na Iraguha Haji nawe bamuhamagara bagiye kujyamo ari batatu ikarita y'umuhondo hariya ikarita y'umuhondo kuri Mucyo Didier na kufurira ahantu ku murongo si mu rubugara oya ni hanze Sirifase katurebe ni hanze ya Sirifase Masengu ucometse umupira umutwaye umukinnyi mwiza Masengu uyu nguyu cyane nibyo ni kufra ni kufra ni kata umuhondo hariya ariko si ikosa rya dar rya muheje karite oya ryari ni karite rega umuntu iyo yamaze kukunyuza umupira agiye mu izamu muri Sirifase ariko nanone ntiyari wenyine abandi inyuma ye hari abandi bagomba kumudefanda ari we wenyine bya nyuma ari uwanyuma Sava ariko urebana ko inyuma hari ba Christian Nzunga baramaze kujya kumudefanda kufra Kiyovu Sports iri ahantu heza kufra Kiyovu Sports iri ahantu heza bajya kwitera igihe cyo kuri Zefani biragaragara ko Zefani agaruye abari ibyishimo gutsinda Pelo Gasana Kiyovu muri uyu mwaka ibyo byarabananiye cyane Rayon Sports amaze iminsi byarayeneye gutsinda izi kipe zombi Zefani azitsinze zose ni umutoza nabonye kuri matches nkura zikuzikina bahite kufra mbese Mariko aho ukuramo Musesero n'umutwariya akaboko karimo urandebe oya nta kintu ariko ari igikipe itsinda indi ukabona ko ayo mpamvu ari hano rwose bacometse ashakisha reka turabe Iraguha Haji Haji ariko byanshuwe ahita bafata neza hariya dukomye turusha byacometse Charles Barre ashakisha nene ariko Joaquim Mojrendo pasi ari kumugeza icyo umuzamu ino parisi witwa Joaquim Mojrendo bazi nk'umupira warenze hariya ahita atereka mu mupira hariya ni atereka mu mupira na Charles Barre rero sitoro bitatu Kiyovu Sitoro ubusa ikosa ry'umunyezamu cyane mu gihe bavuga ko umupira wagera ukuye hanze ikosa ry'umunyezamu ikosa ry'umuzamu cyane reka turebe ko umupira atakuye hanze Joaquim ni ikosa ry'umuzamu ijana ku ijana abantu turi kurebera kuri ESPN.tv umupira ntabwo warenze gusa niyi kamera nayo ntabwo yabidufasha niyi kamera ntiyabidufasha keretse tubonye nka kamera yindi igaragaza inguni z'umupira neza ariko abayovu ni ikosa ry'umuzamu wabo cyane ariko nanone fuwadi uko ubireba noneho ku muhungu nk'uyu Charles Barre nabonye izi guhagarara imbere y'izamu yari yahagarara ameze neza nta n'umunota umwe yari amazemo cyane bate kufura imbeza bateretse umutwariya ni nta n'umunota umwe yari amazemo Charles Barre ahita avuga ati reka gifatira Henry Nautsa Cup for Savings 2023 kuri uyu munsi rero yegere hano imbere ubwo rero ndashaka na sheke yabo iri hafi ya no sheke iri hafi ya no amasheke muyanzanire hano kuko hari umubare w'icyo twabageneye kuri uyu munsi abambuka abaciye mu turere tugera kuri tune mbere y'uko bataha iwabo kuri uyu munsi kano kanya rero iyo sheke rero aho bahagaze hariya turaza gusaba kapiteni aze gusigara wa Etoile kugira ngo aze kuyishyikirizwa kuri uyu mugoroba kano kanya nzanira sheke rero y'umwanya wa gatatu hano umwanya wa gatatu ndayikeneye sheke y'umwanya wa gatatu umwanya wa gatatu nzanira sheke y'umwanya wa gatatu ubundi dutange ino sheke munyeretse rero aha ngaha rero
kuri ekipe ya Etoile de l'Est kapiteni Celestin ugarutse per intambwe. Iyo sheke rero niyo ugenewe na Renaissance. Iyi sheke rero niyo ifasha muri gahunda yanyu y'imyitozo yari irimo guhangana amafaranga y'u Rwanda miliyoni imwe kuri Etoile de l'Est. Amashimwe cyane rero kuri ekipe nziza kuva iburasirazuba bw'u Rwanda. Felicitations. Rero twakira ikipe ya Kiyovu Sport. Ikipe ya Kiyovu Sport rero twakira n'ubundi umuyobozi w'ikipe ya Kiyovu Sport. Mwakoze kwitabira, mwakoze guhangana abarwana Juvenal atera intambwe yegera abayobozi ba Renaissance ndetse na perezida wa ligue ahangaha bwana Juvenal. Merci kuri Kiyovu kuri participation yanyu ndetse byari n'imyitozo myiza ikomeza muri Rwanda Premier League. Kuri inshuro batambuka rero begera imbere Kiyovu Sport. Kiyovu Sport n'umutera intambwe mwegera imbere guhera kuri kapiteni akenshi azi inyuma, kapiteni azi inyuma. Guhera rero ku muzamu ni Jihad natera intambwe begera imbere babambikiye umidari. Mwakoze cyane Kiyovu Sport. Icyatsi n'umweru batsinze ekipe Etoile ku mwanya wo gushaka umwanya kuri finale. Kuri iyi nshuro bageze ku mukino wa nyuma ariko ntabwo bahiriwe. Ladies and gentlemen, the silver medalist today this evening is Kiyovu Sports with the beautiful colors of green and white today at Kigali Pele Stadium, adorning the beautiful football. But as well today, they wanted to take home the cups and the medals as winners. But of course, they could not. But congratulations for their participation and the good football today we witnessed this evening. Bakoze cyane rero ekipe ya Kiyovu Sport, imwe mu makipe y'amateka kandi yaje guhangana hano iwacu mu Rwanda. Kapiteni rero araza gusigara hafi aho kugira ngo tuze kumushyikiriza ino sheke igenewe ekipe ya Kiyovu Sport gukorera guparisipa ndetse n'umwanya wa kabiri wayo kuri uyu mugoroba muri Renaissance Cup for Savings 2023. Perezida nawe rero tumwambika umudari, yakoze cyane rero bamushyikiriza iyo sheke yabo CIO wa Renaissance adufashe kuyimuha rero. Ni sheke ya miliyoni imwe n'igice kuri Kiyovu Sport. Merci Kiyovu kuri parisipasiyo yawe kandi twarakwishimiye, twarabikunze cyane, mwakoze cyane rero. Hagataho rero mfite ndetse na seritifika ya Kiyovu. Perezida utaragenda gatoya, perezida iyi ni seritifika ya parisipasiyo, turagushimira cyane. Uzayidushyirire mu biro, uzavuga uti nitabiriye irushanwa n'ubundi ryiza rya Renaissance Cup for Savings 2023. Mwarakoze cyane Kiyovu. Merci. Ladies and gentlemen, time for the winners. Twakira rero na perezida wa Rayon Sports atera intambwe yegera imbere. Amashyi menshi cyane kuri Rugana Jean Fidele mu kazi kenshi cyane mu gutegura ikipe igiye gukina imikino ya CAF Confederations Cup kuri uyu munsi rero. Aka ni akavuta bitwaje kabaheza hirya hino kuko mbonyi baramanutse rero bagiye gufata indege mu minsi imbere berekeza mu gihugu cya Libya. Twakira rero Rayon Sports. Ladies and gentlemen, as we welcome Rayon Sports Football Club. Amashyi menshi cyane kuri Rayon Sports.
ushaka kuyite amazina yose ushaka kuyite mureba uyite kitatiro uyite gikundiro uyite ekega sindirangiza iryo ngiryo Barakaza neza rero Rayon Sports thank you so much for being with us in this whole tournament the whole week we've been talking about Rayon Sports final against Kiyobo but of course they emerged as winners today thank you for being with us Rayon Sports Football Club Uwane mibari rero ichipe ya Rayon Sports kuri kano kanya Abamaze kwa chira Turashimira cyane rero guparticipa muri Arena Ultra Cup for Savings 2023 Yateguwe na BNB kubifatanya na Arena Ultra ndetse na Skol Brewers Dukomeza kwinywera icyo kunywa cya Skol hakurya hariya ubwoko bwose butandukanye ariko umufatanyabikorwa wacu akaba ari Lagan Skol Lagan icyo kunywa gishyushye ndetse n'igikonje muri Canets n'ubwoko bwose hamwe na Skol mwakoze cyane rero Rayon Sports rini mabarero igiye kubajyana mu mujyi wa Tripoli cyangwa aho bita za Benghazi kugira ngo bagende murebe niba mwagira icyo mukora guhagarara abanyarwanda ndetse n'abafana benshi bari aha ngaha baje kubashyigikira Rayon Sports, the team on fire, the team on form, and one of the representatives of Rwanda in the CAF competitions. I'm talking about the CAF Confederations Cup. We the mighty blue and white, and of course the winners of the Arena Ultra Cup for Savings 2023. This is the BNB Burudani Festival Edition 3. No art form. Reka rero tubanze dusabe kapitene nawe ashyikirizwe ino sheke ya Rayon Sports n'abatwaye rino rushanwa iyo ni sheke rero na perezida abanza ahabwa umudari hano w'ishimwe mwarakoze cyane rwara perezida Jean Fidel ibi ngibi rero byose nibijya kuri Rayon Sports iyo ni sheke rero ya miliyoni eshatu z'amanyarwanda amashyi kuri Rayon Sports Messi rero iyo perezida na seritifika nanone tubagemuye yishimwe igaragaza ko mwaparisipe cyangwa mwagize uruhare muri iri rushanwa mwakoze cyane rero ekipe ya Rayon Sports mwakoze cyane ekipe ya Rayon Sports mwakoze cyane by'umwihariko dushimire cyane rero ekipe ndetse kano kanya tukaba tugiye kubashyikiriza igikombe akaba ari mugisha numero 25 mu myenda y'ubururu n'umweru Ladies and gentlemen I give you the champion Rayon Sports Rayon Sports Félicitations Rayon Sports Congratulations Rayon Sports Ekipe ya rero mu kanya tugiye gufata ifoto y'urwibutso kuri iki cyapa kinini cyane kijyanye na abayinaz kuri uno munsi mwakoze cyane rero perezida mwakoze kudufasha mwakoze cyane merci merci beaucoup Reka dusabe rero ekipe ya Rayon Sports kandi take a photo ya Rayon Sports tubasaba gufata ifoto rero y'urwibutso hamwe n'abayobozi
twateye iteka n'ubundi na visime ya kuva mu karere ka Ngoma kuri uno munsi. Abahanga rero mu mafoto nimudufashe gupanga amafoto. Robin, can we take some photos here as a remembrance and of course as a souvenir for Hoyon Sport. Turi kumwe na Aeronauts kano kanya n'igikombe n'abayobozi badufashije n'ubundi gutanga ibikombe kuri uno munsi. Ni ifoto ya Hellspol n'abayobozi ba Aeronauts na perezida w'ikipe ya Hellspol. Felicitation encore equipe de Hellspol. DJ ndashaka kukaririmba, n'ubundi gaherekeza Hellspol. DJ Felicitation Hellspol. Felicitation rero kukwitwara neza kw'ikipe ya Rayon Sports. Tubashimira mwese rero, mwakoze kubana natwe, mwakoze.
Seruvumbo rero bakaba barimo kumuha amafaranga ba abafana ba Resporo akaba arimo numuhaye rwose amadolari 100 dollars rwose bakaba barimuhaye amafaranga ni menshi abakunzi ba Resporo barimo kugenda bahereza Ruvumbo Seruvumbo rero bakaba barimo kumuha amafaranga ba abafana ba Resporo akaba arimo numuhaye rwose amadolari 100 dollars rwose bakaba barimuhaye amafaranga ni menshi abakunzi ba Resporo barimo kugenda bahereza Ruvumbo
Thank you.